mvuye mu kiganiro ku isibo baraza barambwira bati turiribo ntoke twagushakaga n'intari nitwagenda ni kuri ni kano Kacyiru cyangwa ntuya ni Nyamirambo. Okay, fine, nireka natse modoka tugende turagenda kuwa gatanu. Noneho ngerayo ndabazwa mbazwa video y'urukoza soni narafite ku buryo nayikangishije ngo bampe amafaranga ngo kugira ngo ntayishyira hanze. Urumirwa nkubitwa n'inkuba mba nk'ibisusa. Noneho ndagize nde ni video yandu ubwo banyere bambwira uwo muntu ntago ari ngombwa kumuvuga hano turumvikana. Ndavuga nti rero iyo video y'urukoza soni ntayo mfite nta niyo nzi nta niyo nabonye. Uravugisha ukuri ko iyo video utayifite y'urukoza soni? Video y'urukoza soni nta utayizi? Reka reka video mfite y'uyu muntu yari video ari kubyi ari kuri kwigara indirimbo mu modoka ati none se ati oya singiye dushaka nindi ni yewe niyo rero ntayo. Ndasobanura nditahira bafata telefone bajya gushakishamo nimba iyo video y'urukoza soni ko kwirimo. Oya ribi irabanza ikakubaza ati se ni icyemeza ko uvugishije ukuri iyo video ntayo ufite kandi uwaje kugutanga uwaje kukuvuga avuga yuko iyo video muyifite ukababwira ati nge nta kindi kimenyetso phone ngiyi. Ariko se telefone bashyira gute? Barayitwara bajya kureba nimba iyo video yabirimo kuko iyo bayisangamo iyo video y'uwo muntu koko y'urukoza soni iri muri telefone yanjye nanabihakanye. Uravuga uretse gato noneho kuwa ejo hari tariki ya zingahe? Uva ikintu na Godfam babarubanza urebe inkuru igihe yanditse banza urebe inkuru igihe yanditse inkuru ndayizi uretse gato inkuru nayo maze kuyisoma naryamye nayisomye maze gusoma inkuru story yose ndayifite wana uyifite kuva kera nuko utabishingira ibingibi byo kujya abantu aba bantu bitandukanya kuba ribu ivuga ko habikangisho abandi bakaza hano bajya bareka amafoto abanyarwanda cyangwa na ribu ndizera ko buri kimwe cyangwa buri nkuru yose iyifite yanayibonye. Ariko njye murabizi ko ntabanganyira inkuru yose ndayikina cyane rwose. Ariko rero buretse gato jiha ubundi reka nkubwire bamuhamagaye kuwa gatanu ariko njye bampamagaye kuwa kane barampamagaye
barambwira ati Brianne turagushaka kuri Ribu ndavuga nti nari ngiyewe Ribu nubundi moramo iyo batandeze mba nare mbega Ribu ninjira nsohoka ndagenda barambwira ati hari video y'urukoza Sony ufite y'umuntu okay numu ngirango ni nkuru babyanditsemo bavuga yuko ngari umuntu wo hanze kuko ari nange twavuganye uwo muntu numugabo w'igishoshwe umeze nkaho wagira ngo bamuroze mu mutwe wirirwa wiririmbira ngari imaka ngo kwa papa nako ngo ari Roma ngo kwa papa ngo yigiriye ngo gusenga ameze nk'umusazi numugabo ntazi yo yaturutse nagiye kona mbona aranyandikiye aranyandikira inbox anyandikiye anyandikira ibintu byinshi cyane byinshi ariko kubera ko namuzi ngiye sinkunda gusubiza abantu ntazi ndamwihorera akazajya none anyereka rero video ari kuririmbana n'umuntu nyine n'uwo mukobwa bari kuririmbana indirimbo bisanzwe nyine bari gusubiramo indirimbo biciye mu modoka arambaza ati uyu mukobwa uramuzi ndamubwira ni uyu mukobwa ndamuzi njya mubona maje kumubona aho nka kabiri ikindi ndamuzi yabyaranye n'umudije mugenzi wanjye ndamuzi nyine muzi gutyo mu nkuru hanyuma rero umukobwa nako uwo mugabo atuye umwana w'umukobwa yaramemukiye atuye umukobwa yaramemukiye arya udufaranga twanjye ati bigenda gutya na gutya numva uwo muntu ari kumbwira ibintu ntashinzwe ari kumbwira inkuru ziwe nta kintu zimbwiye zindebaho arangije ariko abara okay anyohereza amavoice mana mfite amavoice note muri telefone yanjye nk'icyatanu ayo mavoice note kugira ngo wemere ukuntu ari ibya kera nayoherereje Godfather kera ndi kumbwira nti twiboneye inkuru none turaza kuyatwika nayamwoherereje ku itariki reka njye muri WhatsApp ndabigena yo byoherereje Godfather muri WhatsApp yanjye ari he Godfather namwoherereje iyi nkuru ku itariki 9 hari kuwa 4 hari na Boribu ngiyewe yaje nyine kundeba ariko namwoherereje kare ndi kumbwira nti none mbabara undebera inkuru sha ini ibi bintu nabo nabyanganira by'umu DJ mugenzi wanjye bamukora ibi bintu ntago nabyemera ibi bintu bitugomba kubivuga kuri space iyo nkuru rero ni Godfather ngirango na message niyigeze aranazibona kuko uyu munsi nibwo nambwiye ni kuki utasomye message nakoherereje ngirango ari kubwo yabinyije maso ni ibyacya ibyo bintu bimaze igihe hanyuma rero uwo mugabo anyoherereza ibintu ariko numva ari kuvugamo umudije kandi uwo mudije ni inshuti yanjye numvise ari kuvugamo umudije nambwira se wa mugabo kuki uri gushaka ngo mpostinge iyi nkuru y'uyu mudije n'uyu mugore we warangiza ukarambwira ngo wowe ngo singushyiremo wowe urinde uruwahe uri igiki uza kumbwira ngo ni mpostinge abantu hanyuma we ntibagushyiremo uwo mugabo atangira kumbwira ngo umugore ngo ngiye ngo mfite amavidewo ye ngo turi gusambana ngo kugira ngo mumenye ko ngo ari umugore wanjye ngo mfite amavidewo ye ngo turyamanye ngo kandi ayo mavidewo ye ngo nayoherereje inshuti ze ngo nanayoherereza ngo abatante biwe ariko izo videwo mu byukuri bye ntabwo yari yarampaye arangije Jihadi mwoherereza iyo video y'uwo mukobwa nyine bari kuririmbira indirimbo ndabwira ni kuri private story yanjye hagiye gushya Jihadi yapostize iyo video yandikaho ngo abantu baba kuri private story ya Briar kuko njye private story yanjye murabizi umuntu ari njyewe sina naba kuri Snapchat ubusutwa y'ubuntu kereka abona ashyizeho mbere ariko abo nongeyeho nyuma bose barishyura hanyuma ukaza kumva amakuru y'ubusutwa nk'uko wayashatse hanyuma rero uwo mugabo ndamubwira rero wa mugabo we njyewe ntabwo numva impamvu uri gushaka ko nashyira umudije w'inshuti yanjye first of all umudije ni inshuti yanjye kuki wumva kuri kumbwira amakuru yawe n'uwo mukobwa kuko uwo mukobwa yabyaranye n'uwo mudije ariko agakundana n'uwo mugabo wari munyohereza mbega umugabo afite itoroma ameze nk'aho yakunze umukobwa noneho umukobwa akamidekonera nyuma noneho umuhungu akamera nk'umusazi njye nari nzi yuko kubera ko tutari dufite fone nari nzi yuko Godfather space yayikoze yanabumvishije n'ayo majwi kuko Godfather we ntiyari guhereza ntego amatwi nubwo uvuga ngo ntabwo nabisomye narabisomye ariko maze iminsi ndwaye ngira ngo n'ubu uri kumva ukuntu ndi kuvuga ariko iyo mfunguriye WhatsApp kuri mashine ntabwo bigaragara ko nayifunguye ariko narazumvishe wumvise ukuntu hari harimo ibintu biri wiyadi ahubwo uyuuriya ibingibi kubivuga gutya biragaragara nk'aho nta muntu muri kwisobanura ngo mureke ibi bintu oya ngewe buretse wumva ikintu turi gushaka kuvuga wowe ufite n'ubundi njyana nizi ko space uzayikora n'ubundi kuko ibyo bintu byari biri hanze nge ndacyari gusobanurira ibyo uwo mugabo wanditse
ndetse ndi gusobanura umugabo wanditse kugihe bavuze ngo w'umunyama wo hanze nyaguhangarwa n'iminsi mibi ikigabo kimeze nk'igisazi wagira barakiroze no mu rundo utagira umusazi kunyoherereza ibyo bintu buretse arangije kunyoherereza ibyo bintu ndamubwira wa uwo mugore uwo mukobwa abonye Jihad post inzo mukobwa aranyihamagarira nyirizina arambwira ati se Brianne njyewe uranze kuwa mukobwa namubonye tumaje guhuraho nka rimwe cyangwa kabiri ati ko wabonye ibintu Jihad mbonye ibintu apostinze ngo kuri private story yawe hahiye ati kandi uyu muntu mwapostinze ati ni umugabo wanjye ati ariko ni umugabo wanjye ameze nk'ufite ikibazo mu mutwe nyine ajya ankorera ibintu bya mfura mbi nyine arampara singa cyane ndamubwira ni rero wa mukobwa we umugabo wawe nanjye numvise ameze nk'ufite ikibazo mu mutwe intereka nze nkwereze voice notes zose yanyoherereje ameze nk'umusazi ameze nk'umusazi umugira inama cyangwa se niba mwaranashwanye umwigireho umwana mwiza ugende muri fone y'ubuzasi ibi bintu birimo numva ari kuvuga uwo mukobwa mu kanwa ke niwe wanyibwiriye Tibria yarananiye ati ku buryo afite video zanjye nawe turi gusambana turi kuryamana ati ahora nkagisha yuko azoherereza inshuti zanjye n'abatante banjye atahora binkangisha uwo mugabo rero haciye n'iminota nka 30 yaciyeho abarongera aranyandikira ngo rwose ngo mbabarira ngo usibe ibyo bintu ngo nakoherereje ngo uwo mudije ngo atazabibona ngo bikagaragara yuko ngo harimo n'ijwi ryanjye ngo uwo mukobwa ngo akandakaraga akamenya yuko ari njye wabivuze mba ndamubwira ni wa mugabo we sinkuzi icyo ni icya mbere ntabwo nkuzi ujya kunyoherereza bino bintu wari uzi neza yuko ari ibintu ari undi muntu ushaka guhita ashyira abantu hanze byagiraho ingaruka uwo mudije n'uwo mukobwa nago nabisiba kugira ngo bive muri telefone yanjye ugomba kunyishyura kugira ngo mbisibe mfate telefone yanjye nsibe ibintu wamaye ugomba kunyishyura n'uwo mukobwa narabimubwiye ndamubwira ubwira uriya mugabo wawe w'ikizongwe uguharabika uguteza abantu yuko ibintu byawe ndi gusiba ari uko amaye anyishyuye njyewe uwo mukobwa arambwira ati reka nze mbimubwire ati gusa Brianne uri umukobwa mugenzi wanjye ndibaza ko utafata video yo yanjye ndyamanye n'umuntu ngo uyishyire hanze warabyaye nanjye narabyaye mfite umwana ariko umukobwa we nta nubwo yarafite ikibazo cya video ze yarafite ikibazo cy'uko uwo mudije byitwa yuko babyaranye yabo n'ibyo bintu ndamubwira ni humura n'ibyo na postinze kuri private yanjye ngiye kubisiba humura nako nyine nabikora hanyuma rero uwo mugabo yahamagaye uwo bavuganye n'uwo mukobwa aramukanga uwo mugabo amwikangira we nyine uwo baryamanye aramubwira tuva nkubwire rero wowe ibyo bintu ukora atumenye yuko video zawe wambaye ubusa ariko n'uwo mukobwa yari yabinyibwiriye njye kuri telefone ati narazitanze ati nazihaye abanyamakuru ati bazagushyira hanze nk'uko wandiye amafaranga nawe agahita akakwice ati izo video n'aba Brianne n'aba Jihad barazifite mu by'ukuri atubeshyera izo video nubwo kandi naba ni umusazi ntabwo ngiye nafata video y'umuntu yambaye ubusa mu posting nkabivuga ku munwa ariko ntabwo nshobora gufata video kuri Instagram nibaza yuko niba postinga kuri Instagram ibintu by'urukoza soni babibaninga ndi niko nkeka niko kuko sindabipostinga n'umunsi wa rimwe ikintu cyabaye nk'umukobwa nawe nk'umuntu ufite ubwoba yagiye kuri riba ajya kurega umugabo we kandi nanjye ari njye najya kurega pe nawe tunavugana narabimubwiye ni uyu mugabo nutajya kumutangira ikirego kugira ngo bamukansoringe hakiri kare areke gutanga ibyo bintu byawe uzisanga hanze kandi ikindi kuko hari harimo ama voice note y'umwana n'uwo mudije ateye isoni ndamubwira ni fayina n'uyu mudije nibimugeraho nawe ntabwo bizakugwa amahoro kuko akurumva yuko nawe ibyo wakoze ni byinshi ntabwo nawe uri shyashya umukobwa ati rwose ibyo ndabyumva yagiye rero gutanga ikirego kuri ribu utarakomeza ibyo byose izo story zose Jihad we ntazo azi Jihad we afite ya video namuhaye yonyine ibyo bya voice note n'ibyo byifitiye n'ayo macati n'ubu muri telefone yanjye Godfather wabifite kuva kera
kandi bano bari fite ko nabyoreje no muri groupe ndavuga ni uyu umugabo mu mwirinde ejo nejo bundi umuntu azahereza ama video ari gushaka ku ari gushaka nyine guharasinga buno mukobwa ni muzabipostinge ariko ayo mavo isi noti rwose Godfa uzaya narabigo ayo bimaranye n'igi ibyo birarangiye umukobwa ajya kuri libo nanje najyayo arage ndara arega umugabo we ko nyine amuteza abantu koere n'umukozi we nyine ko bamuvuga ibintu bitari byo ariko aravuga ati ngiye w'umugabo yavuze ko ari video ndi gusambana afite ku kigaragara cy'umukobwa impamvu yagize ubwo abantu kazi ku iyo video ihari nyine hariyo irahari ariko n'uwo mugabo afite abo yazihaye abo ba friend b'uwo mukobwa arangije aravuga ati ariko Jihad na Brianne izo video barazifite kandi ntago nziranye nabo cyane anytime bazishyira hanze niko kuduhamagara kuri libu kandi libu rwose ntako zifite itegerezwa kuduhamagara kubera yuko nanjye libu njya kuyiregera kandi nanjye njye kuyiregera ndavugana umuntu yagiye ku kiganiro avuga ibi n'ibi n'ibi bakamuhamagara niba ari telefone niba ari video bamwaka bakayimwaka bakayisiba cyangwa se simbizi gusa libu igerageza uburyo bwose wiyunga n'umuntu mufitanye ikibazo kikarangira libu yaraduhamagaye ikintu yakoze yatwatse telefone bayinyatse nge kuwa kane kwa gatanu ariko mbere y'uko bayinyaka narapostinze kuri Snapchat igihe nikikigire nk'aho cyavumbuye inkuru mwapostinze ibyo ngewe na postinze narapostinze ni ubu tuvugana ndi muri libu n'ejo bampaye telefone agenda bipostinga ni ubu tuvugana libu yampaye telefone yanjye kuko nari maze igihe nta postinga mba nabyivugiye ngewe ariko mukajya mukigira nk'aho wagira ngo inkuru mwayivumbuye mavumbura mubamye ibyo muvumbura nyuma rero libu yatwatse telefone iragenda koko ishakamo video kandi koko iyo video ntayo twari dufite pe ahubwo nuko uwo mugabo ameze nk'umusazi isazi ariko baramureze nawe imana izamurengera ubuguru bwe ntibuzakandagira hanga kandi abizi neza yuko libu ndibaza yuko idakorera hano mu rwanda gusa na hanze y'u rwanda ntabwo umuntu yaguhara asiga nyine ngo birangire gutya uwo libu rero yahise ifata telefone zacu iragenda ishakamo video ndashimira libu ya nyarugenge wa mana cyane rwose batesheje umutwe kuko ngiye nari mfite umujinya n'uburakari mbabwira ni gute mwafata telefone yanjye mukayimarana iminsi ibiri ngo muri kwigamo ikivideo cy'ubusambanyi ukagira ngo bajya gufata iyo video ngewe nigeze njya kubahagarara hejuru kandi noneho icyo ngewe tutanafite libu ati turi mu iperereza libu ya Nyarugenge baradufashije baragenda izo video barazibura barangije kuzibura tugarurira telefone zacu baziduhaye ejo ahubwo ngiye nkibaza kweki mutapudetinga umusaza mumubwire ikirego byararangiye ahubwo birashoboka kwigusa icyonzi cyo nuko muri libu hakiri ikirego cy'uwo mugabo oya birashoboka kw'i Nyarugenge batigeze bapudetinga umusaza ariko noneho nge ikintu ngewe igihemba ndi kuyinenga urabona nk'iyo wanditse ukanandika ngo amafaranga ya mbere ngo barayacakiye yegura wakayerekanira ahantu ayo mafaranga bayacakiriye ahubwo si ikindi yanakwerekana abantu bari ikintu cya ngewe kudisita ku mafaranga ngewe reka mbabwire ndi kuvugana n'abantu bo muri comment kuko iribu ntako sifite kuko kuba iri mu iperereza ni akazi kayo igomba gukora iperereza kuko ni rwo rwego nyine ni kishinzwe ariko ngewe muri comment ngo noneho ngo va ngo se ngo namwe noneho babajyana muri libura none se twebwe turi ibyuma ngo noneho ngo namwe ngumva ngo umunwa wanyu mwambwa mwe nzasinzigera nceceka n'umunsi wa rimwe
uzahirwe ubu none wose ko mwajyaga muvuga izo video zanyu munazifite njyewe mbaye ndi umuntu ukangisha video ngo mfite video zanyu amafaranga naba narariye n'ubu nahi umva yaba ari menshi video zanyu nujuje ni nyinshi ahubwe amahirwe mabi uzahirwe wowe mfitiye video ntuzansitareho kuko ubu nzajya nyijyana kuri libo kuko gufata video y'urukoza sonu kayohereza ikava muri telefone yawe ikajya muri telefone z'abandi ni icyaha gihanirwa ibyo murangira tsieri yarabivuze nange rero munyitondere uzansitaraho gato video yawe nzayiri nzayitanga bikurenga bigucanga ndabivyo kuvuga ngo gukangisha gusebya nge namu nigeze nkangisha ayomaka y'umugabo nyakugaburirwa ibisiga nyagupfa nabi naramwihanangirije ndamubwira ni wowe urinde wo kuvuga ngo bagende ngo gusebya abandi wewe ngo nibashiremo izina ryawe izo voice note zose Godfather zifite byose ari kubivuga ari marabinyorereza byose azamba barakore space abi byose arabifita atavuyemo na kimwe mwarangiza ngo bari gukora iperereza yego pe iperereza ryarakozwe kandi ryagombaga gukorwa kuko ari bunyana naranayibaje nise iyo uketse ko umuntu afite video umubeshyera ukaza kurega muri libu mwakafone libu iravuga ati yego rwose nawe nukeka ko umuntu afite video yawe uziko ishobora kujya nzika guteza ikibazo uzazurege meza kubi kubica ku ruhande ejo bikazaba no kuwundi koko mu byukuri turaje dusobanure ikintu ku kindi ikindi bantu bo muri comment mwirirwa mutukana ngo abantu ngo iminwa yabo ariko uwandika nuvuga mwese nago mwa muri kimwe mumbabarire mumbwize ukuri haba ikintu mugomba kuva hano mumenye bantu bo muri comment bantu bo muri comment mwebweho umva uretse kuba tugiye gukora kuri space yo kugihe nibiki byose ariko namwe message yanyu irimo murandika muti mwabyohe mwe ngo mwabikimwe muri comment ngo iyo minwa yanyu ngo ni mudaceceka turashaka kubamenyesha ikintu kimwe kugite cyanjye ho guceceka nibihari ntago bihari keretse nibyo kuvuga nibiba byarangiye bantu bo muri comment waba wandika nuvuga byose ni kimwe Brian tugiye gusobanura ku nkuru mwabonye kugihe umva irimo ibintu bitandukanye ama article atandukanye ni inkuru nayisomye mburasije mbura na comprema kubera iki ni inkuru navuga ko ituzuye mu byukuri iyo ikinyamakuru cyangwa ibitangazamakuru bya hano mu Rwanda bifasha umwanya bikandika ku nkuru runaka hari banyiri ubwite na banyiri nkuru kubera iki mudashobora gukora balance ngo mubaze na banyiri ubwite bame harya jiha uri live kuri Instagram yego reka ntuza aze kubera yuko nuza yarambiye ngo nubundi we yari yavuze yuko ashaka gukora hostinga ino space ubwo yaryamiriye Godfather yari yaryamiriye oya naze a joining turiho hano ufite indi telefone iriho ntari sirimwe sikabiri sigatatu ariko rero harabo muzajya mukora inkuru ku bantu bamwe bagaceceka abandi bakicara bakegama
bagaterera gati mu ryinyo ariko twebwe ntabwo byashoboka nta nubwo byakunda kubera iki mufata inkuru banyiru bwite bahari mu byukuri koko muzi ko bahari mubizi neza ko bahari na telefone zabo ziriho kabone niyo zitaba ziriho ushaka guhuza inkuru ntabwo ushobora gushaka umuntu muri iyi mihanda umuzi ngo ubashe kuba wamubura mfasha nimba uri kubona umutwe w'inkuru yo kujye uyisomere ariko rero njyewe mumbabare abantu babanze baze we kuko njyewe nanga iyo umuntu ari kuguma anyoherereza ngo dore briya ngo dore ngo link ngo dore ibibiri ngo bari kubavugaho ngo ni ibiki njyewe mumbabare mubanze mubwirane muze kuko ndabizi neza ko ahangaha bariho na ribu na y'ibihari ribiriho ndabizi neza ko ibiriho babanze baze uri kumva oya ribu yo kubiriho hano oya ribu yo kubiriho hano sinzi izo nari ndi kubona mu kanya ziri kwandika oya ziribo zirahari oya n'abanyamakuru batangiye kuri kodinga yes hey na ribu irahari nayize ako manager ari ikibazo cyo bashaka kwibariza abantu ariko ubu noneho badufunzera mwabyira ego hari abambara champagne mu mihanda amabutike yashyiramo champagne ubu gome bamwe twabonye munafite ariko rwose ariko rero hari ikintu nshaka kubamenyesha ngo iyo minwa yanyu iminwa yacu umva kwa rimwe muduha ibyo kuvuga kwa rimwe mubiduha kwa rimwe muduha ibyo kuvuga niko nimwe kwa rimwe muduha ibyo kuvuga mu by'ukuri njyewe mbabarira abantu mukomeze muze kuko turashaka umva ngo ntibavuga harya ngo we ngo nakuvuga ngo muceceke ngo mwihangane ngo yesu we ngo ibini eye ngo bande ariko bande muba mubwira gutyo ntago ndimo sinteze no kuba mura ni gute igitangazamakuru harya ngo ni icya leta hey alo ntari turajya ntimwandika natwe tukavuga se oya rwose oya njyewe n'impamvu kandi yo kuvuga urabona iyo abantu banditse inkuru karibu godifa hariho abantu bahita bayifata nk'aho nyine ibyo nyine bihahiye abantu babafunze babamaze ariko se ngiye ufite ikibazo nimba umugenzacyaha akubwiye ngo ibintu biracyari mu iperereza nunabanje kumenya ibyo bintu biri mu iperereza umenye niba byarangiye bitararangiye nk'ibintu turi kubabwira byabaye last week telefone zacu barazijya ngiye guhera muri weekend nakoze nta fone mfite ikindi kandi noneho bafite ukuntu bigira nk'aho bamenye inkuru nk'aho ibyo bintu wabyipostinga ni njye wabyipostingiye njye naranditse ndandika ni njyewe ubu tuvugana nicaye muri ribu ejo bamaye fone ndabandikira ni fone yanjye bayimaye ariko mugahita mubwira nk'aho wagira ngo inkuru nimwe mwayivumbuye kandi muri kuvuga ibyo twapostinze twababwiye yegora ahubwo noneho igitangaje ikinyamakuru nk'abantu bagiye bo kuri sinapu bo barabizi fone yanjye bayitwara narabibabwiye ngo ubu tuvugana turi muri ribu bahamamagaje kuko sinari nzi n'ibyo bamamagarije kandi kuba ribu yamamagara ni ibintu se birenze njyewe ribu nyihoramo iyo batandeze mba nagiye kurega mporamo mba ngenda ngaruka noneho ubu kuva iyi nkuru y'igihe yasohoka abantu banambonaga mu muhanda batimbo twari tuzi ko ufunze mfungwa ariko ryari nagize ntinakoze iki ariko nimwe mufunga ariko izo gereza mwifuriza abantu ntimufite ba nyoko
naba muvukana bose naba bakomokaho mwarundumuye mukagenda mugaparika kuri libu mukababwira muti ni mudufuje izogereza mwifuriza abantu mu byukuri umva nge nagiye mbona abantu banyerereje inkuru ngo libu ngiri gukora ngo iperereza ngo kuri ngo Brian ngo na jihadi yego ubwo nabibonye abantu bari kubinyerereza ngo nisemane ngo babafunze fafo bamenyesha iko ngewe na wamfunze ikindi nago libibereho gufunga ibereho kubaza kuko njye hari ibintu byinshi nabajije muri libu ntari nzi neza yuko nyine ntari nzi neza kari cya ubu ngubu ukuntu reka njye mbasomera inkuru kuntu imbeze imeze mbaba rusomera umutwe w'inkuru yo kugihe nta kindi si imihanda turimo se tuyiparike okay umukuru nanye umukuru umutwe w'inkuru uga ngo ribu yatangiye iperereza rese gato bifungo mana ama network ni dan ribu yatangiye iperereza kuri DJ Brian na Jihad ariko mana yo mwijuru we ibaze none ngiye kintu kimbabaza igihe ko mwitwa ngo nigiye kuki mutandikira inkuru kugi yegora uziki bari kugumura abaturage uza abantu bahita bata angira kwibaza yuko koko umuntu bamufunze umuntu akurikiranwe hibyaha ngo byo gukangisha ngese nkangiye ngiye mufite inkuru yange ko tarahimbira ngo mbishyure mbo mbere yuko tuvuga ibintu ko bimeze first of all ngewe ribu yampa yafashe yasanze ku kazi kwa gatano mu gitondo icumi siho ku icumi ndibaza nako mvuye mu kiganiro ku isibo baraza barambira bati turi libu ntoke twagushakaga ntari nitwagenda ni kuri ni hano kakiru cyangwa ntuya ni Nyamirambo okay fine nireka natsi modoka tugende turagenda kuwa gatanu noneho ngerayo ndabazwa mbazwa video y'urukoza soni narafite ku buryo nayikangishije ngo bampe amafaranga ngo kugira ngo ntayishyira hanze urumirwa nkubitwa n'inkuba mba nk'ibisusa noneho ndagize nde ni video yandu ubwo bambwira uwo muntu ntago ari ngombwa kumuvuga hano turumvikana ndavuga nti rero iyo video y'urukoza soni ntayo mfite nta niyo nzi nta niyo nabonye uravugisha ukuri ko iyo video utayifite y'urukoza soni video y'urukoza soni nta utayizi reka reka video mfite y'uyu muntu yari video ari kubyi ari kuri kwigara indirimbo mu modoka ati none se ati oya singiye dushaka nindi ni yewe ntiyo rero ntayo ndasobanura nditahira bafata telefone bajya gushakishamo nimba iyo video y'urukoza soni ko kwirimo
Oya ribi rabanze kakubaza ati se ni icyemeza ko uvugishije ukuri iyo video nta yufite kandi uwaje kugutanga uwaje kukuvuga avuga yuko iyo video muyifite ukababwira ati nge nta kindi kimenyetso phone ngiye ariko se telefone bakira gute barayitwara bajya kureba nimba iyo video yabirimo kuko iyo bayisangamo iyo video y'uwo muntu koko yurukoza soni iri muri telefone yanjye uravuga ureke gato none aho kuwa ejo hari tariki zingana aho vikintu na Godfam babarubanzurebe inkuru gihe yanditse banzurebe inkuru gihe yanditse inkuru ndayi ureke gato inkuru nayo maze kuyisoma naryamye nayisomye maze gusoma inkuru story yose ndayifite wana uyifite kuva kera nuko utabishingira rugaragara ibingibi byo kujya abantu aba bantu bitandukanya kuba ivuga ko babikangisho abandi bakaza hano bajya bari kamafuti abanyarwanda cyangwa nari ibundirizera ko buri kimwe cyangwa buri nkuru yose iyifite yanayibonye ariko njye murabizi ko ntabanganyira inkuru yose ndayikina cyane rwose ariko rero buretse gato jiha ubundi reka nkubwire jiha bamuhamagaye kuwa gatanu ariko njye bamuhamagaye kuwa kane baramamagaye barambwira ati Brianne turagushaka kuri Ribu ndavuga nti nari ngewe Ribu n'ubundi mporamo iyo batandeze mba nare mbega Ribu ninjira nsohoka ndagenda barambwira ati hari video y'urukoza soni ufite y'umuntu okay numu ngira ngo ni nkuru babyanditsemo bavuga yuko ngari umuntu wo hanze kuko ari nange twavuganye uwo muntu n'umugabo w'igishoshwe umeze nkaho wagira ngo bamuroze mu mutwe wirirwa wiririmbira ngo ari imaka ngo kwa papa nako ngo ari Roma ngo kwa papa ngo yigiriye ngo gusenga ameze nk'umusazi n'umugabo ntazi iyo yaturutse nagiye kubona mbona aranyandikiye anyandikira inbox anyandikira ibintu byinshi cyane ariko kubera ko namuzi ngiye sinkunda gusubiza abantu ntazi ndamwihorera akazajya none anyereka rero video ari kuririmbana n'umuntu nyine n'uwo mukobwa bari kuririmbana indirimbo bisanzwe nyine bari gusubiramo indirimbo biciye mu modoka arambaza ati uyu mukobwa uramuzi ndamubwira nti uyu mukobwa ndamuzi njya mubona amaze kumubonaho nka kabiri ikindi ndamuzi yabyaranye n'umudije mugenzi wanjye ndamuzi nyine muzi gutyo mu nkuru hanyuma rero umukobwa nako uwo mugabo atuye umwana w'umukobwa yaramemukiye arya udufaranga twanjye ati bigenda gutya na gutya numva uwo muntu ari kumbwira ibintu ntashinzwe ari kumbwira inkuru ziwe nta kintu zimbwiye zindebaho arangije ariko abara okay anyohereza amavoyisi mana mfite amavoyisi noti muri telefone yanjye nk'icyatanu ayo mavoyisi noti kugira ngo wemere ukuntu ari ibya kera nayoherereje Godfrey adakera ndi kumbwira nti twiboneye inkuru noneho turaza kuyatwika nayamwoherereje ku itariki reka njye muri WhatsApp ndebige nayo byoherereje Godfather muri WhatsApp yanjye ari he Godfather namwoherereje iyi nkuru ku itariki 9 hari kuwa kane ari na Boribu ngewe yaje nyine kundeba ariko namwoherereje kare ndi kumbwira nti none mbabara undebera inkuru sha ini ibi bintu nabo nabyanganira by'umu DJ mugenzi wanjye bamukora ibi bintu ntago nabyemera ibi bintu tugomba kubivuga kuri space iyo nkuru rero ni Godfather ngirango na message ntiyigeze aranazibona kuko uyu munsi nibwo nambwiye ni kuki utasomye message nakoherereje
ngira ngo ariko ubwo yabinyije amaso ni ibyacyo ryo bintu bimaze igihe hanyuma rero uwo mugabo anyoyeraza ibintu ariko numva ari kuvugamo umudije kandi uwo mudije ni inshuti yanjye numvise ari kuvugamo umudije nambwira se wa mugabo kuki uri gushaka ngo posting iyi nkuru y'uyu mudije n'uyu mugore we warangiza ukarambwira ngo wowe ngo singushyiremo wowe urinde uruwahe uri igiki uza kumbwira ngo ni posting abantu hanyuma we nibagushyiremo uwo mugabo atangira kumbwira ngo umugore ngo ngiye ngo mfite amavideo ye ngo turi gusambana ngo kugira ngo mumenye ko ngo ari umugore wanjye ngo mfite amavideo ye ngo turyamanye ngo kandi ayo mavideo ngo nayoherereje inshuti ze ngo nanayoherereza ngo abatante biwe ariko izo videwo mu by'ukuri nge ntabwo yari yarampaye arangije jihadi mwoherereza iyo videwo y'uwo mukobwa nyine bari kuririmbira indirimbo ndababwira ni kuri private story yanjye hagiye gushya jihadi ya postizi yo video yandikaho ngo abantu baba kuri private story ya Briare kuko nge private story yanjye murabizi umuntu ari njyewe sina n'abakuri Snapchat y'ubuntu kereka abona nshyizeho mbere ariko abo nongeyeho nyuma bose barishyura hanyuma ukaza kuva amakuru y'ubusutwa nk'uko wayashatse hanyuma rero uwo mugabo ndamubwira rero wa mugabo we njyewe ntabwo numva impamvu uri gushaka ko nashyira umudije w'inshuti yanjye first of all umudije ni inshuti yanjye kuki wumva kuri kumbwira amakuru yawe n'uwo mukobwa kuko uwo mukobwa yabyaranye n'uwo mudije ariko agakundana n'uwo mugabo wari munyohereza mbega umugabo afite itoroma ameze nk'aho yakunze umukobwa noneho umukobwa akamidekonera nyuma noneho umuhungu akamera nk'umusazi njye nari nzi yuko kubera ko tutari dufite fone nari nzi yuko godifada space yayikoze yanabumvishije n'ayo majwi kuko godifada we ntiyari guheza ntego amatwi ntabwo reka nubwo uvuga ngo ntabwo nabisomye narabisomye ariko maze iminsi ndwaye ngira ngo n'ubwo ndi kuvuga ariko iyo mfunguriye watsapu kuri mashine ntabwo bigaragara ko nayifunguye ariko narazumvishe wumvise ukuntu hari harimo ibintu biri wiyadi ahubwo uyuuriya ibingibi kubivuga gutya biragaragara nk'aho nta muntu muri kwisobanuraho mureke ibi bintu oya njyewe buretse wumva ikintu turi gushaka kuvuga wowe ufite n'ubundi njyana nizi ko space uzayikora n'ubundi kuko ibyo bintu byari biri hanze nge ndacyari kugusobanurira ibyo umugabo wanditse ndi gusobanura umugabo wanditse ku gihe bavuze ngo w'umunyama wo hanze nyaguhangarwa n'iminsi mibi ikigabo kimeze nk'igisazi wagira barakiroze kunyoherereza ibyo bintu buretse arangije kunyoherereza ibyo bintu ndamubwira uwo mukobwa abonye jihada postinze uwo mukobwa aranyihamagarira nyirizina arambwira ati se Briane njyewe uranze kuba mukobwa namubonye tumaje guhuraho nka rimwe cyangwa kabiri ati ko wabonye ibintu jihadi mbonye ibintu apostinze ngo kuri private story yawe hahiye ati kandi uyu muntu mwapostinze ati ni umugabo wanjye ati ariko ni umugabo wanjye ameze nk'ufite ikibazo mu mutwe nyine ajya ankorera ibintu bya mfura mbi nyine arampara cyane ndamubwira ni rero wa mukobwa we umugabo wawe nanjye numvise ameze nk'ufite ikibazo mu mutwe intereka nze nkohereze voice notes zose yanyoherereje ameze nk'umusazi ameze nk'umusazi umugire inama cyangwa se niba mwaranashwanye umwigireho umwana mwiza ugende muri fone yiwe uzasiba ibintu birimo numva ari kuvuga uwo mukobwa mu kanwa ke niwe wanyibwiriye tibriya yari ananiye ati ku buryo afite videwo zanjye nawe turi gusambana turi kuryamana ati ahora nkagisha yuko azoherereza inshuti zanjye n'abatante banjye atahora abinkangisha uwo mugabo rero haciyeho nta n'iminota nka 30 yaciyeho abarongi aranyandikira ngo rwose ngo mbabarira ngo usibe ibyo bintu ngo nakoherereje ngo uwo mudije ngo atazabibona ngo bikagaragara yuko ngo harimo n'ijwi ryanjye ngo uwo mukobwa ngo akandakaragakamenya yuko ari njye wabivuze mba ndamubwira ni wa mugabo we si nkuzi icyo ni icya mbere ntabwo nkuzi ujya kunyoherereza bino bintu wari uzi neza yuko ari ibintu ari undi muntu ushaka guhita ashyira abantu hanze byagiraho ingaruka uwo mudije n'uwo mukobwa ntago nabisiba kugira ngo bive muri telefone yanjye ugomba kunyishyura kugira ngo mbisibe mfate telefone yanjye nsibe ibintu wamaye ugomba kunyishyura n'uwo mukobwa narabimubwiye ndamubwira ubwira uriya mugabo wawe w'ikizongwe uguharabika uguteza abantu yuko ibintu byawe ndi gusiba ari uko amaye anyishyuye njyewe uwo mukobwa arambwira ati reka nze mbimubwire ati gusa Briane uri umukobwa mugenzi wanjye ndibaza ko utafata video video yanjye ndyamanye n'umuntu ngo uyishyire hanze warabyaye nanjye narabyaye mfite umwana ariko umukobwa we nta nubwo yari afite
ikibazo cya video ze yarafite ikibazo cy'uko uwo mudije byitwa yuko babyaranye yabo n'ibyo bintu ndamubwira ni humura nibyo na postinze kuri private yanjye ngiye kubisiba humura nako nyine nabikora hanyuma rero uwo mugabo yahamagaye uwo bavuganye n'uwo mukobwa aramukanga uwo mugabo amwikangira we nyine uwo barya aramubwira tuva nkubwire rero wowe ibyo bintu ukora atumenye yuko video zawe wambaye ubusa ariko n'uwo mukobwa yari yabinyibwiriye nge kuri telefone ati narazitanze ati nazihaye abanyamakuru ati bazagushyira hanze nkuko wandiye amafaranga nawe agahita akakwice ati izo video n'aba Brianne n'aba Jade barazifite mu by'ukuri atubeshyera izo video nubwo kandi naba ndi umusazi ntabwo ngiye nafata video y'umuntu yambaye ubusa mu ipositi naza nkayivuga habivuga ku munwa ariko ntabwo nshobora gufata video kuri Instagram nibaza yuko niyo postinga kuri Instagram ibintu by'urukoza sori babibaninga ndi niko nyeka niko kuko sindabipostinga n'umunsi wa rimwe ikintu cyabaye nk'umukobwa nawe nk'umuntu ufite ubwoba yagiye kuri riba ajya kurega umugabo we kandi nanjye ari njye najya kurega pe nawe tunavugana narabimubwiye ni uyu mugabo nutajya kumutangira ikirego kugira ngo bamukasore ingakiri kare areke gutanga ibyo bintu byawe uzisanga hanze kandi ikindi kuko hari harimo ama voice note y'umwana n'uwo mutike ateye isoni ndamubwira ni fine n'uyu mudije niyo mugeraho nawe ntabwo bizakugwa amahoro kwa kurumva yuko nawe ibyo wakoze ni byinshi ntabwo nawe uri shyashya umukobwa ati rwose ibyo ndabyumva yagiye rero gutanga ikirego kuri ribu ibyo byose izo story zose izo story zose jihadi we ntaza jihadi wafite ya video namuhaye yonyine ibyo bya voice note n'inge ubyifitiye n'ayo machati n'ubu muri telefone yanjye godfather wabifite kuva kera n'abandi bantu barifite ko nabyohereje no muri groupe ndavuga ni uyu umugabo mu mwirinde ejo nejo bundi umuntu azahereza ama video ari gushaka nyine guharasinga uno mukobwa ni muzabipostinge ariko ayo mavoice note rwose godfa uzaya narabigoye wo bimaranye n'igihe ibyo birarangiye umukobwa ajya kuri ribu nanjye najyayo aragenda arega umugabo we ko nyine amuteza abantu kohere n'umukozi we nyine ko bamuvuga ibintu bitari byo ariko aravuga ati njyewe umugabo yavuze ko hari video ndi gusambana afite ikigaragara cy'umukobwa impamvu yagize ubwo abantu ukazi ko iyo video ihari nyine hariyo irahari ariko n'uwo mugabo afite abo yazihaye abo bafurendi b'uwo mukobwa arangije aravuga ati ariko jihadi na Brianne izo video barazifite kandi ntabwo nziranye nabo cyane anytime bazishyira hanze niko kuduhamagara kuri ribu kandi ribu rwose ntako zifite itegerezwa kuduhamagara kubera yuko nanjye ribu njya kuyiregera kandi nanjye ngiye kuyiregera ndavugana umuntu yagiye ku kiganiro avuga ibi n'ibi n'ibi bakamuhamagara niba ari telefone niba ari video bamwaka bakayimwaka bakayisiba cyangwa se simbizi gusa ribu igerageza uburyo bwose wiyunga n'umuntu mufitanye ikibazo kikarangira ribu yaraduhamagaye ikintu yakoze yatwatse telefone bayinyatse nge kuwa kane kwa gatanu ariko mbere y'uko bayinyaka narapostinze kuri Snapchat igihe nikikigire nk'aho cyavumbuye inkuru mwapostinze ibyo ngewe na postinze narapostinze ni ubu tuvugana ndi muri ribu n'ejo bampaye telefone yanjye ndabipostinga ni ubu tuvugana ribu yampaye telefone yanjye kuko nari maze igihe nta postinga mba nabyivugiye ngewe ariko mukajya mukigira nk'aho wagira nk'inkuru mwayivumbuye mavumbura mubamye ibyo muvumbura
nyuma rero ribu yatwatse telefone iragenda koko ishakamo video kandi koko iyo video ntayo twari dufite pe ahubwo nuko uwo mugabo ameze nk'umusazi nk'igisazi ariko baramureze nawe imana izamurengera ubuguru bwe ntibuzakandagira hanga kandi abizi neza yuko ribu ndibaza yuko idakorera hano mu Rwanda gusa n'ahanze y'Rwanda ntabwo umuntu yaguhara siga nyine ngo birangire gutya uwo ribu rero yahise ifata telefone zacu iragenda ishakamo video ndashimira ribu ya Nyarugenge wa mana cyane rwose batesheje umutwe kuko nge nari mfite umujinya n'uburakari babwira ni gute mwafata telefone yanjye mukayimarana iminsi ibiri ngo muri kigamo iki video cy'ubusambanyi ukagira ngo bajya gufata video njyewe nigeze njya kubahagarara hejuru kandi none icyo ngiye tutanafite ribu ati turi mu iperereza ribu ya Nyarugenge baradufashije baragenda izo video barazibura barangije kuzibura tugarurira telefone zacu baziduhaye ejo ahubwo ngiye nkibaza kwese mutapudating umusaza mumubwire ikirego byararangiye ahubwo birashoboka kwicyonzi cyo nuko muri ribu hakiri ikirego cy'uwo mugabo oya birashoboka kwinyarugenge batigeze bapudating umusaza ariko noneho nge ikintu nge wigiyemba ndi kuyinenga urabona nk'iyo wanditse ukanandika ngo amafaranga ya mbere ngo barayacakiye yevura wakayerekanira hano ayo mafaranga bayacakiriye ahubwo si ikindi yanakwerekana abantu bari ikintu cyangewe kudisita ku mafaranga njyewe reka mbabwire ndi kuvugana n'abantu bo muri comment kuko iribu ntako sifite kuko kubiri mu iperereza ni akazi kayo igomba gukora iperereza kuko ni rwo rwego nyine ni kishinzwe ariko njyewe muri comment ngo se ngo namwe noneho babajyana muri ribura none se twebwe turi ibyuma ngo noneho ngo namwe ngumva ngo umunwa wanyu mwambwamwe sinzigera nceceka n'umunsi wa rimwe uzahirwe ubu noneho se ko mwajyaga muvuga izo video zanyu munazifite njyewe mbaye ndi umuntu ukangisha video ngo mfite video zanyu amafaranga naba narariye n'ubu video zanyu nujuje ni nyinshi ahubwo amahirwe mabi uzahirwe wowe mfitiye video ntuzansitareho kuko ubu nzajya nyijyana kuri ribu kuko gufata video y'urukoza soni ukayohereza ikava muri telefone yawe ikajya muri telefone z'abandi ni icyaha gihanirwa ibyo murangira tsiyeri yarabivuze nanjye rero munyitondere uzansitaraho gato video yawe nzayitanga bikurenga bigucanga ndabe ibyo kuvuga ngo gukangisha gusebya njye nta muntu nigeze nkangisha ayo manza y'umugabo nyakugaburirwa ibisiga nyagupfa nabi naramwihanangirije ndamubwira ni wowe urinde wo kuvuga ngo bagende ngo gusebya abandi wowe ngo ntibashyiremo izina ryawe izo voice note zose Godfather zifite byose ari kubivuga arimo arabinyoherereza byose azamba barakora esipesi abiri byose arabifite atavuyemo na kimwe mwarangiza ngo bari gukoraho iperereza yego pe iperereza ryarakozwe kandi ryagombaga gukorwa kuko ribu njye naranayibajije nise iyo uketse ko umuntu afite videwo umubeshyera ukaza kurega muri ribu mwakafone ribu iravuga ati yego rwose nawe nukeka ko umuntu afite videwo yawe uzi ko ishobora kujya nzika guteza ikibazo uzaza urege hanyuma rero telefone turayifata hanyuma rero tugakuramo ibyo dukeneye telefone turazibaha bazi dusubije ku munsi w'ejo ubwo bigaragara yuko iyo video natwe twasize tubabwiye yuko tugiye kugaruka gutanga ikirego cy'uko badutesheje umwanya uwo mukobwa n'uwo mugabo wiwe first of all njye ndibaza mbere yo kujya usibye yuko ribu nyine mwayigize ahantu mugomba kurira nyine na bari abantu bahora babakira mwarize video iva muri telefone yawe ubundi ujya kwifata video uri gusambana urushywa ni iki ushaka iki noneho igitangaje tubabwire hano iyo video banavuze
ntayo tufite ntani yari nuko iyi biri no muri telefone zacu telefone zacu bazifa ya Brian bayifashe kuwa kane iyanje bayifata kuwa gatano telefone bazidusubije ku munsi wejo izo video yose baziri ma telefone yacu biba bimeze bite ntayaririmo aso ngabajene tari ndiye ngabajene batari ya zabari gusoma no ngo jihad ngo na Brian ngo umuntu wa bafunge ndabamenyesha yuko umunwa wanje ni wawe ndi nazigera cheka mwari muzi ngo barabakunda video yako badukunda nta nubwo tubikeneye rwose video yako kaneriya niriya bari gusomana mu modoka bari niyo kiyo kwebwe dufite niyo kandi iriya uriya mugabo w'uruhara ari kumusoma iyo niyo dufite ariko aho twanaheretse ribu baratubwira bati ntago ari iyi dushaka iyi nta cyaha igize yasakaga iyo ayo mashusho nkuko babitangaje ariko ayo mashusho mu byukuri ni urumva umugabo niwe yasakaga gukanga uwo mukobwa kubera ko uwo mugabo ukuntu njye nabyumvise ameze nk'umuntu uwakunze umukobwa atumutwe umukobwa amaze gutandukana ananirwa kubyaki oya ariko rero twumvikane ikintu kimwe ntabwo Fiona nawe yabaniye uriya mugabo ntabwo yamubaniye nyine amadorari 5 ya buri munsi uzakora space yawe ubivuga nta mazina turi kuvuga oya ariko none se niba narabimwohereje yabura we kubivuga ikindi kandi ibyo namwohereje si byo bagiye kuvuga yuko twe noneho Godfa ikintu gitangaje kinatangaje njyewe narabajije nti uwo mukobwa ari shuwa neza yuko iyo video tuyifite ngo yego jihadi ariko umva ukuntu bimeze kuko njyewe rega ntange ku giti cyanjye ntago yagiye kurega uri kumva nimubona nk'ibingibi nimunarera nk'ibingibi DJ Brian asobanuye njye nta hantu nzibi iyo biva niyo bijya ntabyo zipe mana ntabyo uzi izo VN ntazuzi izo cha ariko video none serega nanjye ni nkuko ibyo bya video ntabyo narizo se ngiye izo video ndazizi cyane rwose izi VN kuzuba ni nko kuri gifi rahi kuri ku imana uzi ko je wizo cyakora mureka bibirira ikintu kimwe ngo biroma ngo giye gusanga kwa papa numuka umeze nk'umuntu ariko je we nabwiye uwo mukobwa cyakora mureka babwire niyo naba nyifite abantu mudukurikira hano cyangwa mugira mute mwari bwabone dufata video z'abantu bari kurongorana tukazi shyira hanze mu byukuri ko tuzivugaho twazishyira hanze urukuta rwazakira n'izi nturuhe mu byukuri n'abantu mudukurikira izo video mwari bwabone na rimwe tuzi postinga gusa pe ntabeshya imbere y'imbaga y'abantu muri hano iyo video nanjye ubwanjye ndayishaka umuntu mana ndayishaka jye nyirebere byonyine ntayo nashyira hanze kuko nagira ikintu nivugira ndayishaka kuko ntayo nabonye uyifite ambabarira yine ariko muri komenti njyewe iminwa ahubwo mwebwe ese ubundi mbabazi mwe mwirirwa mugenda gufata ayo mavidewo tukarinda nubwo agera ku bantu azenguruka muba murwana niki koko hanyuma rero ibintu igihe yanditse sibyo oya igihe nayo ntabwo iba yagiye none si igihe niba yanditse mujye mutangira amakuru iperereza ryararangiye uri kumva uzi ko ari ukugumura abantu nk'ubu hari abantu bari kunyerekera ngo muma none hari n'umunyamakuru buretse hari umugore ngo w'umunyamakuru utagira amenyo nawe wageze mageragere wayikandagiyemo uhora yumva yuko n'abandi bajya imageragere ngo yakoze inkuru
ngo babene bacu nibari ngo ribabene bacu ngo bumunwa ngo babajyanye muri ariko mana yanjye kujya muri ribu umuntu n'ubwo ashobora kujya muri ribu afite ibindi bintu bimujyanye mpaka umuntu ajya muri ribu bagiye kumufunga ese rinde wabwiye ko ribu ije nyine gahunda ya yari gufunga abantu kuki tanunga abantu chocolate man Godfather uwo mugore yaragera arabikoza boss wanje kurya batatu banaga online umva nge narindi mu rugo nta wamfunze nari mu rugo nta muntu warufunze pe afite telefone yanje barayijyana kugira ngo barebemo ko iyo video nyifite kandi nange ari ngewe hari umuntu nzu ufite video yanje y'ubwambo Ei dabasha kwa bara nyibye telefone wenda ikaburiramo umuntu akayitwaza nange najya kurega ariko birasobanutse icyo kigabo nicyo kigenda gisakaza ngizo videos uwo mukobwa ngo kubera yiko ngo bashwaye none ngiye ngo nsibe chat naramubwiye nge izo chat wajyaga kunyandikiranye nabigutumye ndazisiba ari ukunyishyuye ibyo rero barangije babifatanya nibyo murangira tsiyeri yarababwiye ejo bundi ngo abantu baba bafite amavideo bakayakangisha ibyo ntaho bihuriye na DJ Brian nta naho bihuriye na Jihad muri bushi osi mvuge ntabwo ngongera kumvugiramo yego reka mu ndenze umunwa bravo buriya ibyo kuvuga biri muri andenze rero twumvikana ikintu kimwe ese kumuri kuvuga kumuri kuvuga igihe gusa ntimuvugira inyarwanda kinyarwanda zo zahuruka inyarwanda narayipaze sinkeneye inyarwanda yirekova kunzazwa za hariya inyarwanda inyarwanda se kimeze nk'akana igenda gufukura ubwo bukurukuru nyine igihe cyanditse akaba ariho bajya gukura inkuru bakandika inyarwanda nabo babanditseho n'inyarwanda nabo oya ariko nimunyumvire n'ukuri kwi oya ariko twababwira nimwandike pe ariko we ariko mugiye oya namwe murandika kugira ngo igihe cyandike inyarwanda yandike uzikwagira ngo abo bantu nibyihebe ese ubundi reka mbabaze bantu mamufite amakuru kuki mamwumva ko bagomba kuyahereza DJ Brian na Jihad mwabuze abandi banyamakuru muzajya muhereza ibintu byanyu kandi ubu wasanga hano hari umuntu udukurikiye iyo video yiryamiye man ndagusabye video akusana ntabwo ndi kuvuga ndarwo mu byukuri mureke tubabwire mwabantu uretse gato ikintu ushaka kuvuga ni oke ibi bintu abantu hano mujye mu ntimugapayuke aba babanditse ariko muri akasa mutwe muri ibyamamare oya ariko baba bari kube tumaze kabiri nawe utuvuga ubu bari batuvuze bavuga ati noneho tubaciye urwaho barabajyanye birarangiye nti muri abasitari mujye muri kaba bavugiye kubavuga bazabavuga kandi ariko nibura bajye bavuga ibintu mu gihe cyabyo kandi binahari uretse gato yankubwire uretse gato uretse no kuvuga ngo eyi bavuze muri iyi si muri sosiyete uretse n'ibingibi by'ibihuha ushobora kwisanga mu ikosa bakanagufunga niba bafunga bazaba baramaze ninde muntu udakoze ariko bagira ngo uretse gato uziko baba bahuruye bakagira ngo ni inkuru y'ikigi kuba nka turi muri sosiyete dukosa igihe kizagera imbere ya mikoro iyo mikoro ushobora no kuyinyereraho cyangwa no muri sosiyete niba neza badakosa hanyuma se ko nabonye ni bangahe uretse namwe n'abayobozi ntibakora amakosa bakabafunga ariko ubuzi y'abantu babonye ngo ribu ubuzi y'abantu babonye ngo ribu hirya ya ribu ngo Jihad hirya ya Jihad akajyaho DJ Brian uzi uko nabana yitabigira ikibazo cyanyu ntabwo mushaka kugusavayivinga kuri ntuza kuri FM mufite muri murakasa mutwe muri byamamare ariko sha reka mubaze Godfather ariko Godfather muri no mihandanye na Jihad uretse gato so rero ibi ngibi ikintu wabugira wabwa audience se mwari muzi ko iri buze kubifata gute abangaba bo bahururana no kuvuga ngo babana nuriho nufunga uyu munsi ndakubwira ariko hari abantu ushaka kwibwira hano abantu muri kuvuga ngo
abantu banga aba bana nibyo nibyo baba consomamo ntago abantu babana namwe niyo mpamvu cyangwa ngo abantu banga barakora iyo aho hantu baba bifuriza kujya bajye bahajyana na banyina bahajyane na base bahajyane na base wabo na banyina wabo aha ngaho amasire n'imiyaga mwashyize nk'imiyaga mwanze gukina amavieni mwanze gukina amajwi yabo kandi abantu manika ya mafoto bari erega n'ubu imbere yuko tugenda erega imbere yuko bakora telefone zacu nari nabiguhaye nziko turi bukore space tukabishyiraho hanyuma ariko batwaye telefone zacu bo bagenda bavuga ngo harimo video oya umubano narisuzuguye reka ze ngumbe impamvu narisuzuguye bino bintu impamvu narisuzuguye my friend abantu bakohereza ibintu yewe mfite abantu umuntu uza nde mfite kesi zirenze mfite kesi zirenga eshanu aho umuntu aza urukumva akavuga ati godfather nararenganye akarira nararenganye uyu muntu yankoreye ibi akira amafaranga uko se si wa mukobwa twese wa gasana we suko yaje ndashaka mwumve umuntu kuko akora ubuvugizi umuntu zako dukora ubuvugizi akaza yigize victime yego akaza yigize victime akavuga ati none ibingi bintu noneho naribu ibyumve naribu nibi hano ibimenye hano umuntu araza ngiye muzumva n'inkuru mfite ha muri hano hasi muri konyo basha umuntu arazana akakwishyura amafaranga atari munsi y'ibihumbi 500 by'amadolari ibaze yabanje kwigira victime akakubwira ati ndi victime urabona akigira victime bikaza kwendinga up story yubatse yuko ari umuntu ashaka kugira ngo ukorere ubuvugizi ariko itamo mugenzi we bikarangira uwo muntu uje gukurikirana ugasanga we wa muntu ahubwo niwe ushaka kwandagaza mugenzi we ashaka kumushyira mu mutego mumbwire harya ubwo bigenda bite n'uwo mugabo nuko yaje izo voice note n'uzikina bazabyumvamo ubwo uwo mugabo ari ikigo ryari n'umutinda ari n'umugome ariko n'uwo mugore nawe arakasa mutwe uri kubyita kera ko hari ikibazo hano gihari Godfa ni gute abantu baza bak kigira victim nyuma barangiza ugasanga nibo bari mwese hano muradukurikiye bamwe hano murabisa ama video yanyu tuba dufite ko tutaraza umuntu waka amafaranga ku bwa video z'umuntu mbona afite mbanarari ya amafaranga menshi ese ubwo umuntu mu byukuri umuntu wa umuntu akavuga ngo nta amafaranga ntakiri iki kintu hanze nta toni uziko njyewe niyo mbonye video y'umuntu nta nubwo nakirirwa ngiye nkubaza kubera ukuntu nzi kuru nanjye inkuru yanjye iyo muyifashe mwenda nko kunyica nazifata nkazibyiniramo koko ariko ndashaka kumenyesha mwebwe muri kwiyandikishwa ngo mugabanye umunwa wanjye urahari uracanye ahubwo noneho ubungubu ndawushyiraho buje ntago nteze guceceka hejuru y'ibintu byanyu bamushyira ku karubanda cya buretse ariko se ngiye mfite ikibazo cy'igihe nta muntu njyana nawe mu cyumba ari kurongorana ngo mufate video umva nkubwire kubera iki gihe buri gihe kigira na bifu n'abantu igihe ngicyo umuvugizi wa riba avuze ibintu igihe cyanditse ibindi bintu none mwamushaka gushyirishamo abantu ngewe nk'ubungubu nabajije umuntu wanditse inkuru navuganye na emi ndamubaza emi iyi nkuru ndi wayanditsemo arambwira ngo ntagariwe ngo nawe nibwo akibibona ntagaze umuntu wabyanditse ngo agiye kubaza ariko ikintu kimbabaje n'ukuntu bambwiye ngo niwe ushinzwe showbiz mu gihe ariko ntabwo ibyo mbizi Emi, gutyo ahubwo yararimo arayibaza kuko atarasa cyokora ndibaza ribu ariko ibaza n'umuvugizi yageze akababwira ati iyi nkuru nta kintu yanze kuyitangaza ibintu byinshi mu by'ukuri yavuze ati ikintu kiri mu iperereza nyine ukuri kwinshi muba mugomba gukumenya
Kenya iperereza rirangiye warangiza ukajya kwandika ibaze none kuri YouTube ujya kubona ukabona ifoto Jihad ahirya Brianne hino murangiramo hagati n'amapingu hejuru oyi gihe cyo kirancanga igihe ukuntu gikora inkuru none nti mwana bashisa makuru aba bantu bafashe telefone zabo ryari mwari muzi yuko duhari kuratubona nti mwatu bashije ngo mukore balance y'inkuru cyo kora igihe ndabamenyesha yuko muribuka igihe bakora muribuka igihe bandika inkuru kuri nzajya mfasha ribu kugira ngo byihute inkuru zanyu bazimenye vuba mubimenye ibyo byo kuvanga umunwa wacu mumenye yuko inkuru zanyu umunsi nzajya mba ndahangaha ndi kuri space ndi kuvuga ikintu kuntu nkizi n'ukuntu ngihagazeho nzajya norohereza ribu kubona amakuru yanyu mwanjije mwe mwandangare Muri ya mugore uvuga ati tibuza amenyo yenda kuvamo mageragere yamukozeho araza yumva yuko nabandi bagomba kujyayo niba uvuga warahaza amagara wa mugore we wasubiyeyo kamarembo ya mageragere ahora arangaye akagusubiza icyo wazize n'ubundi kuzongera ukakizira kitakuvuyemo harya baca umugani ngo ikigi kikwirukankana ngo ntago gisiga ngo uragigira gute ngewe rero ngubwo ubwo ngubwo nge aba nibitegure space ikinama ama audio bakamenya imva n'impano y'ibi bintu ariko rwose reka nkubwire muri ko ariko rero n'igihe nacyo ntabwo ngomba kukirenganya kuko wenda kiba cyanditse ko kiravuga igira giti twebwe ribu niyo yatangiye kuri kuvugira igihe gutyo igihe kuvuga nuko yanditse yuko n'abamakuru bayahawe ngo naribu ariko ikibazo n'ukuntu ribu yababwiye murangira tseri yababwiye ati ibintu iyo bikiri mu iperereza nago njyewe nyine nyine yanze mu by'ukuri umuvugizi wa ribu niba yababwiye ngo ibintu biri mu iperereza agasaba kubivuga wowe ugarukaho gutuka ariko ubu tuvuge ko dutomboka ubwo igihe abakora yabakorikira imiti y'amakara biratomboka buriya none amafaranga bavuga reka tugaruke mu nkuru amafaranga avance bavuga mwarayariye ariko amafaranga yariwe nani ariko amafaranga yatse nani ukuntu njye agahinda kanya ishuwe umugabo twashwanya atanampaye 500 yanjye nicyo kintu kimbabaza ngo guki uwo mugabo twashwanye nyine arimo arambwira ngo ngewe ngo ndisi n'icyo ngo natumye ngo umugore ngo uwo mugore we ngamenya ngo ibyo bintu byose ngo ubwo ikigaragara cyo ngo n'uwo mudije ngo azabimenya ngo ubwo ngewe ngo ndisi n'icyo ngo agiye kubyibwirira undi mukobwa ngo uwo muri Mozambique ndamubwira nise icati aragenda si ibintu ariko byose nari nabifashe screenshot ibaze iyo biriya bintu nabifata screenshot ubu nabyo byari kuzagenda bakavuga ati Brianne ngo naramubwiye nturanyishyura 500 birangira tayama umva ukuntu umuntu ahomba ku manywa y'ihangu noneho mu buzima cyo kora mureke mbabwire bantu muryamana n'abantu mufite tageti yo kubashyira ku karubanda ntari izo video zizajya zingeraho nzirukankane muri ribu mbabwire nti uyu muntu bimeze bite ko iyi video niba ari umuntu uyifite yinyoherereje ndakwishyura njyewe ndemera ndayigura $2,000 by'idolari umuntu uyifite video ababarira yimpe ndashaka kuyirebera ntayo nshyira ariko nirebere ese ubundi njyewe reka kureba uko abantu bari kurongorana burya Jihad mpereza avance nyiguhe ego nta konte yawe mbe nkushyireho igihumbi cy'idolari mbe mvuye ahangaha ntaza kumufatanya nshya cyokora mani oya iyo videwo ngewe nanayireba ariko ninde uba mureke mbabwire amavidewo iyo abantu bambaye ubusa ninde muntu ushobora kuyashyira hanze koko abantu mudukurikira hako mubizi tuvuga tunapost ahubwo se mwari yajyaga bafite n'izo videwo z'abantu bari gusambana mu by'ukuri akaceceka ubu noneho ko ribu ejo bundi honyine bayakabuga abo babataye muri gereza kubera bino byo gukora ikiganiro bakora ku mabere y'abakobwa noneho rero njyewe yewe muntu uzi ko ngufitiye videwo ukaba ubizi neza yuko iyo videwo yawe nyifite cyangwa banayimpaye ukazatusha ukansitaraho ninjye uzajya ukwijyanira nkabikoherereza muri ribu cyane rwose bakabanza bakakubika nk'ikindi ubwo bushaka ukamenya ko ugomba kubwibikira noneho n'abantu badukurikiye hano muba ko mudukurikiye igihe kinini turavuga pe turatukana
cyangwa tukavuga iki mwari bwabone du postinga video y'abantu bari kurongorana mu byukuri koko nta wayishyira ku karubanda kuko nta Instagram ntibya nibayakira natwe ubwacu nidushobora kuyishyira hanze kuko bigize icya ariko sha buretse njyewe postinga video z'abantu bari kurongorana se ngiye ndi Odette hari uwitwa Odette muri iyi mihanda ahubwo umuntu utamukurikiranye yaragize ibihumbi bibiri by'idolari se wangegera we wowe nimbuzi kutarayatunga na rimwe wa mbesire we wowe amafaranga nkorero yazi kahambirwe gakubitwa n'inkuru inongegera we ngoye ibihumbi bibiri by'idolari wabikura nyagukurwa mu mwobo we wangegera we ibihumbi bibiri by'idolari nyine kuko wumva utayafite cyangwa utanayatunga ngo unayakorere wumva yuko n'abandi batayafite iyo umuntu afite inzara ntabwo yumva ariko reka mbabwize ukuri mw'abantu mwe sibyo niba ribu ibi bintu byabaye ku bwa Kevin murabyibuka yego sibyo niba igihe ko mukorana bya hafi n'abahanzi cyangwa se n'abantu bo muri showbiz niki kibabuza kuba wahamagara umuntu ngo mubaze wandike inkuru ya nyayo niba ko kigira inkuru ya nyayo niba umuvugizi wari bakubwiye ati ibi bintu nta nkuru nakintu nirinze kubivugaho ibintu byinshi kuko biracyari mu iperereza wowe ujya gushaka kubiperereza ngo wandike none ikintu kimbabaza ukandika inkuru ikintu cyaranarangiye ubwo se icyo gihe ni igihe bwoko ki kandi witwa ngo uri igihe ugomba kwandikira inkuru kugi kogiye hano baranse kubera iki igihe gikunda kwandika inkuru gishaka gushyirishamo abantu ni ukubera iki ahubwo no kubasebya bidafite aho ariko njyewe nabareze kwatsiye njyewe nabareze kwatsiye mbibabwire namwandikiye ndamubaregera ndavuga ndeba inkuru igihe yadukozeho inkuru yo kutubeshyera nabyanditse rwose reka nze mbikore screenshot ndeba ahantu mbipostinga nayibandikiye arambwira ati reka mbaze umugenzacyaha yuko iyo dosiye yarangiye igasanga izo video nazo mufite ubundi babwira inkuru ikureho kiragiye biriya bintu ni ukudusebya none rero nahamagaye Emmy ndamubwira ni se Emmy koko muri fata mukatwandika ino nkuru mutana duhamagaye nka Emmy ni inshuti yanjye kuki utanafata telefone ngo umpamagare umbwire ati byagenze kuko cyagasumbaze aragije ambwira yuko inkuru atarabizi nawe yari yibereye mu zindi gahunda yashidutse inkuru ibayanditse ariko ikintu kinangaje ni ukuntu ndi kubona abantu bari kunyandikira ukuntu ariwe ushinzwe inuza entertainment uri kumva niwe ushinzwe inkuru nyine za entertainment kuri muri ntuzenya mu gihe ni ukuvuga ngo nta nkuru yo muri entertainment yasohoka ni igihe cyahise none njyewe ndibaza bizarangira gute noneho Bria urebye nk'iriya nkuru uzi ko mushobora guteranya abantu n'inzego ugasanga mugiye kututeranya n'urwego nka ribu ni ukuri turashimira ribu ya Nyarugenge umuyobozi wa ribu muri Nyarugenge n'umuyobozi wa ribu badufashije ninjoro barara amajoro urumva bati rwose ko Brian yagombaga kujya kwa muganga rwose amatelefone yanyu reka bayihutishe nibasanga iyo izo video nta zirimo turabaha telefone zanyu mugende nibasanga zirimo turabafunga ni ari tubye rwose ati nidusanga izo video nabwo kandi nabo bari kudufunga kubera ko zirimo bari kudufunga kubera ko twabatesheje umutwe tubabwira ngo ntazo kandi zihari kandi zirimo noneho ejo batuzanira telefone mana ninjoro turabashimira ni ukuri mwadufashije baduha telefone zacu uri kumva twebwe twari ntitwa ngo ngwiki none mwarangiza mugashaka ubu rero twahita tubifata nk'aho urwego rwaduhaye telefone zacu bamaze kuburamo izo videwo bashakaga barazijyanye kuva ku wa kane iya Brian bayijyanye ku wa kane izanjye bazifata ku wa gatanu izo videwo bazishatse baziburamo niko kuduhereza telefone zacu none mbabaza ikibazo kimwe mw'abantu murabona nk'igihe mutaba mushaka kuduteranya n'inzego twahindukira urwego tukavuga tuti video mwashakaga mwayibuzemo none mudusubiza telefone murangije murahindukira mujya kubwira igihe ngo muri gukora iperereza ngo kuma video dufite mu by'ukuri koko murumva kitari ikibazo kandi Inyarugenge turabashimira rwose serivisi mwaduhaye mwanaduhaye ariko bantu bo kugihe nimba mukorera ku gihe koko mureke kujya mugonganisha abantu mushobora kutugonganisha n'inzego ugasanga ntago nibaza
mukicara mukandika ngo barayakaciye yego we kareka rwose none hambana nyiramwiza wa nkubito mada ndashaka kukumenyesha ikintu kimwe nta muntu uzakuvuga izina nta nuzagira gute wewe amenyo yashizemo uriyumva ntari tuzarebana icyagukojeje n'ejo cyagusubiza yego ariko shana ukuri ko imana bino birababaje vremo birababaje igihe kuko njye banabashije ribu narashije mbona abantu barimo baranyandikira abantu barimo baranyoherereza ibintu ngo nese ngo Brian ngo mwakoze iki ngo nizihe video koko mana yanjye ubwo nyine video tudafite njyewe abantu bo kuri Snapchat bo babimenye izi sireyi zirigwa kandi njyewe buransagarira umuntu wansagariye njyewe yamfite ibintu byawe ndakwihorera ariko nabona nawe utangiye gusagarira abandi nanjye nkavuga wisagara abandi dore nawe ibyawe biriterapiti birangahe ariko muzi abantu baka amafaranga amavideo yanyu abahungu babarongora babacuritse muri za chicken tuba dufite muzi ukuntu baba babacuritse ariko sa ntari nuko njye nk'izo videwo zingeraho rimwe na rimwe nkanabisiba ufata video umuntu uryamana n'umuntu akamwisha ko ari kumufata video yego sa yarangiza iyo video akayisharinga n'ukuri ko imana bajye bamuhana by'intangarugero oya ahubwo uzi nureba nk'iyo video n'ukuri ko imana njye mbabwiza ukuri nimba ugiye kurongorana n'umuntu nimurongorana ibyo murongorana ma muba mufite zabarongorwa na zabarongora ntari ariko muba mubishyira hanze mugamije iki mu by'ukuri nkanjye simba ndi kumwe namwe n'undi wenda nk'abandi mugiye muzifite muba mugira ngo mugere kuki ariko ntari harya ngo iki buretse ndiyewe rero hanyuma rero twebwe kuri iriya nkuru y'igihe ari ya mavideo bavuze ntayo dufite rwose pe ntayo ibyo gukangisha ngo gukangisha ibyo gukangisha ariko ubu turi bande bo gukangi ariko ahubwo twaba tunarenze ku buryo ushobora ngo tugire umunwa ngo tuvuge ariko mwebwe mwandika ese mbabaze uwandika n'uvuga mwese si kimwe mwagiye mworoha ko ntawe utazi kuvuga uretse ko namwe igihe kitaragera wenda namwe muzavuga ayi cyokora amaze kubona ko igihe batazi gushaka inkuru wallahi ahubwo cyokora iyi nkuru yo muyandika guhera ku itariki 10 kugeza ejo kuri 10 na zingahe ejo ari ku itariki 15 sha aho mwari kuba mubikoze kuko telefone ntazo twari dufite telefone twagenda ubwozi kugira ngo tube twahura na Brian atuye Kibagabaga njyewe ntuyo ngiyo mu karekare kugira ngo tubashe guhura nta matelefone twari dufite uri kumva mana nyagasani nkajya ku kazi nkavayo nkongera nkitahira nkasubira tugasubira kubaza uko telefone byifashe cyokora mana ribu ya Nyarugenge mwarakoze ejo kuduha telefone tubashe kubona izi ncakura ariko ibaze iyo bandika ino nkuru noneho nta na telefone dufite ubu noneho bari kuvuga turi kubisoma ku bandi kumva ngo ngewe ngo bari barambwiye ngo mumazemo ngo iminsi ngo ine ngo mufuze ngumva ngo uziko ngo batubwiye ngo mumazemo ngo iminsi nta muntu wigeze adufunga nkanjye wikorera akazi k'uburaya nari narabuze n'abakiriya kubera nta telefone yari iriho ariko njyewe rwose uwo mugabo rwose amahirwe njyewe niyo nsanga uwo mukobwa ataramureze njyewe nari kumurega kubera ko nyina sinkunda umuntu ushyirishamo umuntu njyewe n'ukuri urimo uravuga ibintu by'umuntu ibaze ko uwo mugabo nanjye yanyibwiriye ngumva ngo mfite video ngo ngiye ngo mfite ngo video ngo tunasambana ngo ibaze nawe yishyiramo mvuga ukuntu uwo mugabo ari umusazi ngo ariko ngo ngiye ngo ndashaka yuko ngo muzajya mubipostinga ngo njye ntimumvuge ndavuga ni wowe kubera iki ese byibura wenze mwaranabivuganye njye twaravuganye rega njye twaravuganye kuko simuzi sinyene no ni umugabo uhora uvuga ngo ari i Roma ngo yagiye kwa papa ngo mu misi i Roma yego ye ajya kurongorana n'umuntu akajya gufata video nyabo cyo kuri
ngo yagiraga cyo kora mwa bakobwa aba bahungu babarongora na bagome baba bafite papasi ari kubundi mwe bwa mujya hera nanye ngomba kuyiza aho kareba sho oyo space ya good father nanje ndayitabira ahubwo natubwirira ryari yanditse kuri ryari da nave yohana ari kubundi ndabaza ikibazo kimwe mwabakobwa mwe mwebwe ubwonko bwanyu mujya kurongora na bucuritse ku buryo mutareba ko umuntu ari gufata video mwagiye mubanza mukazenguruka ariko se ubuko mufite bwa bakundi ariko naho ni baba niho baba babategeye muragenda mukabarya amafaranga mukanababeshya cyakora izo nizo nkunda nzikunda kubisha izo nkuru mba nzikeneye nk'ubu hari inkuru y'umugore nzi utwite bashaka kunda man ngo yagiye ngo harya ngo babyita ngo ikira ngo gukurakuza akajya no gukurakuza ku mugabo utaramuteye inda ngo nagiye kubona ngo mbona nguye agacuho ngo aho negoreye ijisho ngo numva ngo video ngo ari kuyikira ngo jihangu ya video ni kugeraho ntuzayishyire hanze nayo nzashyira hanze ariko nzayivugaho ndi kureba video y'umugore utwite ari kwinaganika mana nyagasari buretse nikubone tokora mana ribu yaragowe ribu ya ese undi ndahiro varexi papi ariko niwe nuwo nawe wa abanyamakuru n'ukuri kw'Imana n'ukuri kw'Imana nyamaze sha cyokora abanyamakuru ariko nge mfite amatsiko yo kumenya ngo kugiye ntabwo bigeze abandi ku muntu wanditse iriya nkuru mfite amatsiko yo kumenya umuntu wanditse kugihe uya nibyo kuko nsanze ari umuntu ndi gutekereza uwo muntu nawe yaba amaje kurengera kuzajya ahora buri gihe abantu bahora na wandika inkuru zabo si ubwo ngubwo wabuze kumusu yawe utazajya hanze oyerega no kuyandika si ikibazo ariko se nibyo yanditse niba ari bivuze ngo iri gukora iperereza kuri DJ Brian na Jihad kuki muhita mwumva yuko byacitse byayobye ribi ifite uburenganzira bwo gukora iperereza ku muntu nkuko nanjye batubwiye yuko umuntu afite uburenganzira bwo kujya gutanga ikirego ahubwo nyenda barega ndabamarira yowe umuntu wese yita kuri inkuru yanditse ndabamara umuntu wese njya kubona nkabona ritakumye ngo DJ Brian njya kubona nkabona ku kiganiro cyari ifoto yanjye mabere yabanyo kurabura burewe Espresso mayi sakaryari. Wa igihuya igihuza ikorera tuzaba duhari. Wa birakabije n'ukuri kw'Imana. Ariko uzi kujya kubeshya ukandika ngiyewe umuntu wa mbere wa mayiri ya nkuru yambye yayiba yahita yipfuka mu maso. Ndamubwira ariko ngiyewe ndi mu rugo ribu yansubije telefone zanjye sibyo. Uri muri baza yuko ribu ibaye isanzemo icyo kintu wayihakariye kufite. Yapfa guhita gusubiza telefone yawe cyangwa kwihorera gutyo. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Natwe maze natwe tugomba gutanga ikirego ko ba first of all ngo ni pundi ti yanditse pundi kisakora kugiye harya yesuwe kandi nanjye hari ubuntu twavuganya mbwira yuko iwe ariko uzi ko ashobora kuba ari pundi I love this game chakora umva I love this game kabisa pundi aragira si editinga ikande Dara baranya nikano ngo nipunditi wayanditsa ababa bagiye kubisoma. Njewe uziko nabimenye nari ntwaye harukuru ngenda niyumvira turirimbo twambosso nitanze muri iyi mihanda ngo cyo ngo wowe se ngo ntago turi gusoma kugiye kufunze ngahorere Jihad. Nahise mitira muri ribu nti nyabu ni ibintu mbonye. Ariko se ibi ni ibiki? Ntireka ntagara ibyo. Ati none si inkuru bayitangaje ryari? Hashize isahimwe. Nabo barumirwa cyokora man abantu batanga serivisi by'umwihariko umuyobozi wa ribu mu karere ka Nyarugenge n'umuyobozi wa ribu ya hariya kweza menye mu buzima imana izaba umugisha pe mukora akazi kanyu neza umva muranitanga uza amajoro twabaraje ngende kumashaka kumena umuceri
mureke tuzabumenye kuri utegure space yawe twe twaje gusobanura ibyigiye cyanditse n'ubundi nuko ari space natwe tugomba kuyizaho kubera yuko ibyo bintu n'ubundi bisaho bihuriye natwe ngiye uyu space ejo izabihaye kuko ngiye bagiye ntabwo nzavuga ngiye nza playing hello ariko ntabwo nzicisha abanyarwanda irungu ntabwo ngiye ngomba kubicisha irungu abantu bari kumva hano kumva iyi nkuru bameze nk'abari kurya ifi ntabwo bazi iyo biva n'iyo bijya ngo ni bande bari kuvugwa ariko byibuze bamenye yuko ibyo ngibyo byo kuvuga ngo DJ Brian ngo na Jihadi ngo umunwa wabo erega mba mbibona abantu ariko ngo umunwa wa DJ Brian umva nge nzaba reka nze mbibi reka mbibi babona mutugerera amagerageri umva makuru y'igerageri mwazayijyanye mbona abanyoko mukaherekerezwayo n'abantu manza wumve tugere Brian amakuru mfite aba mu gihe nuko kontra bafite abana batire bakora inkuru ngo agomba gukora inkuru urukumva ebyiri mu kwezi niyo muri kontra basinya mu buryo bagomba gutanga umusaruro bagomba gukora inkuru byacitse mu kwezi kandi zivuga ku byamamare so muri ese ubundi taramuza adakoze inkuru ivuga ku byamamare mu kwezi akoramo inkuru ebyiri bahita bamufungisha imizigo akajya kurya amafaranga yo mu isibo gusa ese maye kandi urabizi ko mu isibo babishyuriye rimwe muzamara amezi atatu mudahembwa rero yarayamaze nayo yayishyuriye muri Land Rover ni ukuvuga ngo cyokora mana yo mu ijuru mana senga ubu mana abantu basenga hano basenga musengera igihe kuko barakabije rwose bakora inkuru zidafite balance ese mbaze bari bananiwe kutuvugisha nk'uwo puniti ko dukorana turumvikana n'abandi nabo ko n'uwandika inkuru wese ko bafite nimero zacu kuki batazuhamagaye mu gihe ishinzwe nde ninde ushinzwe showbiz mu gihe si emi ni emi mbwira ikintu none se ubwo urukumva rero tuvugisha uko ni ukumva ngo aribasira reba emi emi dusubire mu kahise mbwira inkuru z'umuyobozi wa showbiz mu gihe itazi itaraje ziharabika ubushize ntitwaje hano tukamuvugira kujya i Burundi ntitwaje kumuvumbura ariko kugambanira buri oya ngewe uretse n'ibyo ariko ngo tuvamba bari ugategura sipesi hari akantu nshaka kwivugira nabonye ariko mani nabonye nk'uri ejo abantu bambwira nkayihindura ndayihindura ko ari ugukina ko wayishyize n'uyu munsi hari akantu nshaka kuvuga nk'ubu ngewe uzamba bari utegure iriya sipesi y'uriya mudepite wafashwe kuko bafashe kuko ejo buri twari turi kuvuga ngo ibiki n'ibiki none baratangaza ngo yari yareguye ngiye kubona mbona uyu munsi nibwo hasohotse ibaruwa ry'uko yeguye mbabara nzayitegurira utaziteranya wowe imyiteranya iki iriya y'umudepite wari utunze imbunda ndetse niba yibagirwa ko yari atunze imbunda yibuka abantu yayirashishije uvuga ngo uriya mudepite tugomba kubivuga utuyoga nk'abantu muri kuvuga ngo dukora live twasinze mu buzima ushobora no kumpima ugasanga nta nzoga indimo kandi wowe tupimye na famiye zawe zose twasanga bararaye ubuzizi ngewe ndi kumashaka kugira ngo dukore sipesi y'akaramata bari kumukubita bari kumushima mu ruhu twebwe rero sipesi twari turi kuvuga kuri ibi bintu igihe yanditse mana nyagasa ariko rero igihe nireke kuzajya igumura abantu none abantu muri komenti umva noneho ngo Jihadi na Brian mwara ngiyo minwa yanyu umva njyewe sineze guceceka ntabwo bishoboka n'amabimukora muri iyi mihanda ariko sa buretse n'amabimukora ko sananye ngiye kuzajya njya muri ribu kurega ni ukuri nkanjye ndarenga ariko njyewe ni ukuri kw'imana oya kurega gusa nzajya mbona ubwo video bwanyu muri kwinaganika muri ngo oh my gosh ngo fuck me hari izo nigeze gucaho nzajya nzirukana nkana muri ribu ntidore abandi bo bazifatiye nimubazane wenda ariko kuki aho mwana kwanditse n'inkuru wenda mukanavuga muti muhiture n'aba bantu bajya kurongorana bagashyira amavidewo yabo hanze mukaza kubo baba bayahaye cyangwa bakeka ko bayahaye aba bo mwagiye muna ntari rusibiye aho ruzanyura mwa bakobwa mwe aba bagabo amafaranga babaha babarongoye muzirikane ko baba bateze amakamera noneho usangiye ikintu kiba cyambabaje ni ukuntu
nukuno nk'uwo mugabo aba yaraneye stress gutyo nibyo bintu umuntu nana bikore ariko sensa zanje we ndazibuka